twongeye kubasuhuza abakunzi baka M&D Group Limited. Nkuko rero nabibasezeranije uyu munsi nkaba mbazaniye ikiganiro musanzwe muzi nkunda gukora cyitwa ngo ese ubyumvute. Muri ubyumvute uyu munsi rero nkaba nabateguriye ko tugiye kuganira ku gitsina gore, ku badamu cyangwa se n'inkumi muri rusange. Uyu munsi akaba ari cyo kiganiro nabateguriye. Nkabangiwe mureba rero musanzwe muzi ko yuko ndi umutekereza nyarwanda, cyane cyane ko nababwiye yuko yewe ntari umuhanzi. Nkaba ndi umutekereza nyarwanda rero. Imbere yanjye mureba nkaba hano undi mugabo waje kumfasha ikiganiro, nawe ngira ngo ni mukuru yabibwiye. Urakoze. Niwe nitwa Muhawenimana Jean de Dieu, nkaba nitabiriye ubutumire bwanyu. Jean de Dieu rero murakoze cyane. Twihuse gitsina gore wakwibaza ngo Yesu uyu munsi tugiye kukiganiraho ngo iki. Mu by'ukuri tugiye gusa nkaho tukigira inama, cyane cyane ko muri iyi minsi mukunze kumva ko ingo ziri gusenyuka ku bwinshi, zigasenyuka bakajya mu nkiko, cyangwa se abagabo bakagira gutya bagaca inyuma abagore babo, kandi mu by'ukuri iyo bashakana bakundanye, bashakana bizeranye, ariko ingo ziri gusenyuka ku rugero rwose rwo hejuru. Muri uru rwego nkaba narabirebye rero nkavuga ngo nanjye nk'umutekereza nyarwanda ngomba kugira icyo nkora, nkatanga umusanzu wanjye ku miryango nyarwanda, kugira ngo turebe uko ingo twazisigasira ntizigumye gusenyuka. Uyu munsi rero tugiye guhera Jean de Dieu ku kintu cya mbere. Urabizi yuko umusore atereta umukobwa iyo agiye kubana nawe, ariko mu kumutereta mu by'ukuri umukobwa yateretwa aba asa neza, aba yiyitaho, aba akeye, mbega akora buri kimwe cyose ku buryo n'umubonye avuga ati uno mukobwa ni mwiza kabisa. Ariko ikintu muri iyi minsi gitangaje, umugore yamaze kubona umugabo ageze mu rugo rwe, abenshi kwiyitaho bihita birangira, bikarangira ugasanga po y'uruhu ntakimenya kwisiga ibirungo. Kandi buriya twebwe abagabo, mwabadamu mwe, twebwe abagabo dushimishwa no kubona umugore asa neza, akeye, ahantu hose ari fresh. Ibyo rero umudamu yageze mu rugo ntabe akibikora, mu by'ukuri buriya umugabo wawe nubwo atabikubwira ariko biramubabaza, bityo bikaba byatuma aguca inyuma, kandi mu by'ukuri ari wowe wabiteye. Jean de Dieu, wowe kuri icyo kintu mu by'ukuri ukibona ute? Mu by'ukuri nk'uko bivuze niko bihagaze pe hanze aha, kuko utangira urambagiza umukobwa ukabona ari mwiza pe, kuko iyo wafashe igihe cyo kumutekerezaho ukavuga ati uyu nguyu ndamwemeye, mukuye ahangaha mushize mu rugo rwanjye, nuko uba wabonye ko akurutira abandi bose muhorana cyangwa se mwaga muri kumwe. Iyo umugejeje mu rugo rero ugasanga ya sura yari afite ntabwo ari yagifite, bisa niba hari ikintu byangiza mu bwonko, ugasanga waribeshye. Wa mukobwa iyo ageze mu rugo aba yumva ko byarangiye, icyo yashakaga yakibonye, kandi mu by'ukuri ntazi ko agomba gusigasira ibyo baje bashaka, cyangwa se ibyo nge naje ndeba. Mu by'ukuri ni ibintu byiza cyane. Niho hahandi usanga wa mukobwa nashize mu rugo arutwa nabo nasize, asanga za nshuti nahoranye nongeye kuzisubiramo. Jean de Dieu rero mu by'ukuri kuko nawe ubyemeye, turemeranye 100%, kuko umukobwa iyo ukimutereta rwose aba asa neza pe, akeye, mbega iyo wamubwiye ngo uzamusura agerageza kwiyitaho kugira ngo nujya kumusura usanga ari fresh. Icyo kintu rwose nanjye turacyemeranyaho. Nuvuga ngo rero uyu munsi wa none tugomba kugira
icyo tugiraho abadamu inama kugira ngo turebe ko ingo zabo rwose zagumya kumera neza. Abadamu bagira gutya bakadushinja ngo dukunda abagore, ngo tugira gute, ngo tugira gute. Mwabadamu mwe rwose ibyo muvuga koko nukuri pe. Twebwe abagabo dukunda abagore. Cyane cyane ko n'Imana imaze kubona ko umugabo atari byiza kuba wenyine. Yamuremeye umufasha umukwiriye. Niko abemera Bibiliya cyangwa se na za Korani niko babyemera, kandi ndumva uwo mubare niho mwinshi cyane. Ntubango rero kwirwa muvuga ngo dukunda abagore, rimwe na rimwe muturenganya kuko abagore turabakunda. Niyo mpamvu ngiye umugabo niba amaze kukurongora nkugejeje mu rugo, uba ugomba kumenya icyo nkunda, ukiyitaho, ukagikora kugira ngo usigasire rwa rukundo rwacu tuzahore turufite, cyane cyane kugira ngo urugo rwacu rurambe. Ariko nuramuka utabikoze wa mugore we, ejo nkabona umudamu uri kwiyitaho ku rwego rwo hejuru, ngubwo urugo rwawe niwo uzaba urusenya. Jean de Dieu rero rwose aho kugira ngo abagore bacu bagumye basenye ingo, kandi ibyo bintu twarabibonye, tugomba kubabwira bakisubiraho, cyane cyane n'abadukurikira, abazadukurikira bagomba kugira icyo bahindura kugira ngo ingo zabo rwose zimere neza. Urakoze cyane. Hari akantu mise nibuka, dore turimo turagira inama abagore. Ashobora kwitwaza ngo ngewe wanjye ndi umukene, nta mafaranga. Ntabwo amafaranga ari yatuma umuntu aba mwiza. Ngewe njya kukureba sinaje ndeba amafaranga, ahubwo naje ndeba ubwiza wowe ufite ku giti cyawe. Nugira isuku ugakomeza ukiyitaho neza, ukagira natirere yawe nziza, nta kizatuma umugabo atakwishimira. Rero wikwitwaza ngo nta mafaranga mfite yo kugura ya mavuta ahenze, nduze ko ariko ushobora kujya gutera stress abagabo banyu bati ngo bimeze gutya. Isi ko biri. Ahubwo garuka umenye icyo ugomba gukora mu rugo rwawe n'icyo wagakoreye umugabo wawe kugira ngo akomeze asigasire rwa rukundo mufitanye, rukomeze rwiyongere umunsi ku wundi. Hagataho rero havuga ni nasaba inkumi n'insore zirambagiza muri iki gihe gushishoza, ikindi kandi mukazirikana ko guca inyuma y'abagore banyu ni ikosa rikomeye cyane kandi Imana itihangane. Ikintu cya kabiri nanone nitegereje kandi nkabona kirababaje mu ngo zimwe na zimwe, urebye ni nyinshi pe, ugasanga umudamu ni mwiza na ya sura twavugaga arayifite, ariko wagera mu rugo rwe ukasanga ukinjira muri salo ibikombe, amasahani abana baririyeho ibiryo iki, ugasanga umwanda ni wose pe. Ugasanga hari naho winjira ugasanga niba baroroye nk'udutungo tugufi, ugasanga inkoko zicaye mu ntebe, ugasanga amazi wambwira uti nta mazi yo kunywa, ugasanga ibikombe byabaye umukara. Ese mwabadamu ukoko k'uwo mugabo yagukunda gute? Ikintu bita umwanda mu ngo mugerageze, ntimuvuge mwitwaza ngo ni ubukene. Jean de Dieu, hari urugo rumwe nagezemo njya gutekereza ibi ngibi, naka amazi yo kunywa, nawe ubwe agira isoni zo kuyama, bitewe n'iki? Yibutse ko umwanda we nta gikombe aramperamwo amazi, kandi mu by'ukuri ibikombe birahari, umugabo yarabiguze, ariko umwanda uri muri urwo rugo utuma atampa amazi. Ubyumva? Noneho yajya kugira gutya, hega hari n'abajya gukaraba nkaho yagiye muri dushe, hari ibintu byateye bita ngo zaga, agafataga agayishyira mu mazi, urumva akihungura, agasa nkaho ari kwisiga amavuta, kandi mu by'ukuri yagagombye kujya muri dushe. Icyo kintu we mu by'ukuri aho ugenda ntacyo wari wabona. Unyibukije urugo rumwe nigeze kujyamo, bari abajene ariko bari barabyaye akana kamwe. Ngezeyo ndavuga se habaye muri toilette, inzu irimo intebe nziza ariko ziri kunukamo inkari. Ndavuga ni rwose pe,
bafite icyubahiro ko basa neza, nta kibazo gihari. Ariko ikibazo wa mwanda, umugore we ntabwo amenya ngo umwana azihagarika ryari. Umwana uko yakamwicaje mu ntebe niho yagize po. Wa mugore noneho hanyuma y'ibyo ntanatekereje kuhagirira isuku. Icyo kintu kiramutse kibaye, bijya uko bitinda niko bibyara wa mwanda unuka, hahandi n'umugabo agera mu rugo ari yewe urugo rwo gutahamo pe. Birarambiranye. Mu gihe akenshi muzatemberera ingo z'abasilamu usanga isuku yari pe nta kibazo. Buri mugore w'abasilamu umusilamukazi yambara neza akeye neza. Iriya myambarire yabo ndayikunda cyane kuko pe yanatuma wifuza ko wabana nawe. Ariko nabo bakagira ikibazo kimwe cyo kwihanaguza zaga ziriya ga akaba arizo bihanaguza ngavuye koga none bavuga ngo kwitawaza agafata agahangura ngo mvuye kwitawa, kandi ubwo arimo arasiga umwanda arangiza agasohoka yiteye ibirungo rwose aryoshye. Wamubona mu muhanda mbega umuntu mwiza we ntawe utamuyoberaho pe. zaga navuze mu kanya buriya abasilamukazi nibo bakunda kuzikoresha nk'uko nawe wabiboneye. Mwabadamu rero b'abasilamukazi rwose mugerageze, nibyo byiza turabishima ariko n'ibibi turabinenga. Mugerageze niba ugiye muri dushe wifataga ngo wihungure, amazi aba ahari. Twagize n'amahirwe igihugu cyacu gifite amazi. Hari ibihugu bitagira amazi, uzarebe nko muri za Misiri bakoresha amazi y'imigezi ituruka iwacu. Niyo mpamvu bahora bavuga ngo n'uwakora aho bamurasa amazi turayafite, yaba atemba yaba amarobine. ngira ngo leta nta kidakora buri munsi naho amazi atari ngo iyo ahageze mutinya amazi kubera iki. Mugerageze izo ga muzishyire hasi. Nibyo koko hari ibyiza tubashima, ariko ibyo byo kwihanagurana ga mwabadamu mwe rwose twarabimenyerega, twarabamenye. Izo ga muzishyire hasi ubundi mujye mukaraba mu rwego nk'uko umuntu ajya muri dushe agakaraba akabisoza nyine, ubundi witera ikirungo ni sawa. Cyangwa rero mu by'ukuri uretse gato reka tukiri ku badamu, hari abadamu bagira ingeso y'umwanda ukabije. Ni gute wabwira umwana muri mu cyumba uzanye po, umwana akeneye kwituma kandi uri kumwe n'umugabo wawe, umwana yitumye imbere y'igitanda nubwo yicaye kuri po? Nibyo ako gaciro wagahaye umugabo koko? Icyumba wakigize toilette? Ese warebye usanga koko niho umwana akwiye kwituma? Abadamu muve kuri izo ngeso nimbi, mubundi murebe ko urugo rwanyu rutaza gukundwa rwose, umva rugakungahara, kuko urugo rwabuze urukundo ntirugera ubukire. Bagerageze bahinduke rwose, bagerageze bahinduke. Aho umugabo yafata intuza ishata akigendera, mukirwa muhamagara polisi cyangwa mujya ku murenge, dore ba gitifu uyu munsi bararenganye ngo umugabo yantaye. Ariko 90% buriya niba uba wabigizemo uruhare kabisa. Dukomeza rero, hari ikindi nabonye, ikibazo cyo mu buriri. Ikibazo cyo mu buriri, umugabo akagira gutya ati madamu uhindukira, uyu munsi ndananiwe, uyu munsi simeze neza. Kandi mu by'ukuri buri urugo rutujuje inshingano zo mu buriri ntabwo ruba rukiri urugo cyane rwose. Rimwe na rimwe yanahindukira kubundi ngo wowe ngo ubundi ngo akazana ibibazo. Mu by'ukuri igikorwa kigakorwa kuko bitari bikwiriye. Kandi ese buri uzi uburyo impamvu abagabo bakunda kugana indaya mu by'ukuri ntabwo nta kintu na kimwe zifite abagore bo mu ngo badafite, ariko impamvu zikurura abagabo se ugira ngo niki. Nakoze ubushakashatsi mwumva bari, ariko mwabagore mwe indaya ntabwo nazigiyemo. Wenda mwavuga ngo ese ubushakashatsi wabukoze gute? Nagiye nganira n'abagabo bakunda kuzijyamo, bampa ubuhamya, nkumva bamaze kumpa ubuhamya nanjye bituma mbimenya. Buri indaya mu buriri
ebana ngo irashakisha iyo bwabaga hose ebana nta kisiga inyuma. Noneho umugabo wageze mu ndaya ntabwo ajyayo rimwe, kandi buriya aba bitewe n'umugore we. Kiriya ikibazo cyo mu buriro mwa madamu mwe gerageza, niba umugabo akubwiye ngo hindukira uri fureshe, dore hari ikintu bashuka muri iyi minsi ngo babyita ngo ihohotera ngo ryo mu ngo guhoza ku nkeke. Ese ubwo ugira ngo ribi zakubakira urugo? Uretse gato tukiri aho ku ndaya, impamvu ndaya ubona zikora akazi cyane, wibuke neza ko ndayishyura, kandi umukiriya ni umwami, uba ugomba kumufata neza 100%. ubwo rero aramutse nkoreye nabi sinazagaruka nje kumariye. ahubwo dore ikiriho, uyu mugore mu rugo rwe nuko umuntu abibabwira ngo hoya ngo sindi indaya sindi iki. Okay, kuri mu rugo rwawe ntushaka kuba indaya mu rugo rwawe, mbese mu cyumba cyawe, kuri mu cyumba cyawe wakoreye umugabo ibyo ashaka kugira ataza kureba yanda yakoze neza ba byatwara iki? Ntacyo byatwara, urugo byabitwaye ntacyo byatwara kabisa. icyo gihe urugo rwawe uzarwubaka neza. Reka kuvuga ngo njye sindi indaya sindi indaya, ziri gukora amafaranga, kandi nawe ukeneye kubaka urugo rwawe rugashikama. Shikama rero ku rugo rwawe ukora ibyo usabwa gukora, ubundi urebe ko hari aho umugabo azajya. Kandi rero rwose nanjye aho ndemeranya nawe 100%. Uri kubyumva? Ese ubundi umugore avuga ngo ntabwo ari indaya, ubundi umugani wawe abaye indaya mu rugo rwe, urumva agashimisha umugabo we, hari icyo byamutwara? Ntacyo byamutwara, byatuma urugo rwe ruramba kandi rukamera neza. Mwabadamu rero ibyo kwitwaza ngo ntimuri indaya ngo biki n'ibiki rwose ndababwiza ukuri, bindaya mu rugo rwawe bitwaye iki? Ntacyo biritwara rwose. Bitwaye iki? Bindaya mu rugo rwawe, wite ku mugabo wawe. Ubundi mbese hano dengeye uko mbyumva, ubundi buri umugabo akikubwira ngo sheri ngo ndatashye ngiye kugera mu rugo, mbere na mbere wagagombye kumenya eske mbere yuko agera mu rugo mu nzu hari fresh, nta masahane bikomba arasitara ageze mu rugo, ukahibikiza mu nzira. Icya kabiri agasanga wakarabye, agasatsi wagakozeho, mbega n'uturungo na bwaburirise ebana n'uburiri igitanda ugasaza n'iki ikindi. Buriya umugabo ashimishwa no kureba intege z'umugore we. Uzi ko hari abagore badashaka ngo zimyitara, ibyo bintu byo kuzimya urumuri. Inose yagushatse waretse akareba niba hari n'inkovu ufite kwitaka kayimenya. Yes, kwaba ari icyo yaragushakiye ngo zimyitara. Zitara se uri igitegwa joro, uri igiki? Ugize neza. Hari umugore nigeze kugirana n'ikiganiro, ntuzi ko nkunda kuganira nabo kenshi, arangije arambye ati we ntagashobora kubikorana n'umugabo we itara rya. Ese ko yakurongoye agatanga inkwano mukaza kubana mu rugo rumwe, niki ukimwishishaho? Nimba koko mufitanye urukundo rw'ukuri, ukaba uri umugabo we, akaba ari umugabo wawe, ukaba uri umugore we mukundana bya nyabyo, ukavuga ati imuburire sindi gusure. Nimba udashobora gusurira umugabo wawe mubana mu rugo mufitanye urukundo ruhamye koko, ubwo koko murakundana? Ntabwo urukundo rwanyu rurashika, nta naho ruragera. Nimba wumva ko hari ibyo ugishidikanyaho kuba wakora mu mibanire yawe n'umugabo, byanjye bikunde hari ibiba bitaragenda neza, nta kintu ukwiye guhisha na kimwe mu gihe mugiye mu gikorwa cy'urukundo. Bigomba kuba hagaragara nk'uko n'ubundi mujya gusezerana. Ntiwamanitse akaboko, wakamanitse se hari uwagufashe kukamanika? Ibindi byo kujya ushaka bagufasha, wabikoze ubikunze nk'umuntu uri muri icyo gikorwa koko, bigakorwa bigaragara, uzamenye nkumvire ko umugabo wawe ryari. Ese wabwirwa n'iki nimba afite amaribori wenda arayakunda? Nimba atigeze yabona iwawe arajya ahandi arayabona, kandi harabikora ku mugaragaro. Gerageza rero ujya ahagaragara, umugabo wakubone nkuko yagushatse, akubona isura, akeneye kubona bya bindi wari warahishe.
byose none habibone akunda uwazi neza. Umugabo aragukunda n'ubundi yakuzanye mu rugo agukeneye, akeneye kumufasha urugo rwanyu rugatera imbere byose bikazamuka. Ariko iyo byapfiriye hahandi byose birasharira. Kuri ibyo rwose rero rwose abadamu bagomba kubireka ibintu byo kwihisha mu mashuka ngo garura ishuka ko muri mu cyumba muri babiri hari undi ubareba ibintu ngo zimye itara. Oya, ibyo bintu babihagarike. Turi kubagira inama, ntabwo turi kubatuka, ntituri kubasebya. Uzi ko yabikoraga gutyo yisubireho kugira ngo umugabo we atamucika cyane, akigira ahandi, yagera ahandi bakamwakira neza, mugahindukira mukadushinja ngo dukunda abagore. Ese ubundi umugabo udakunda umugore abaho? Ese umugabo adakunze umugore yakunda iki? Nyuma yo kurya yo kunywa haza gukunda umugore. Abagore ni ibishimishwa by'abagabo, turabakunda nyine. Buriya Jean Dodi umugabo uzakubwira ngo ntakunda abagore ubwo azaba arwaye, azaba afite ikibazo gikomeye cyane. Abagore tugomba kubakunda kandi tugomba gushishikarizwa kubakunda, ariko tugakunda abo twashatse. Ariko abo twashatse bagumya kwitwara nabi, niyo mpamvu umugabo ajya gushaka ahandi agaca inyuma uwo bashakanye. Ibyo bintu rero abadamu batubabarire babihagarike. Uzi ko yabikoraga, uzi ko yitwaraga gutyo, abihagarike kugira ngo urugo rwe rugumye rumere neza kandi rutere imbere, bafatanye no kurera abana baba barabyaranye. Cyane cyane ko umugabo iyo yagiye ibibazo bitangira kuvuka, n'umwana ntabwo aba agihahirwa neza. Ishuri se ryazaryiga ko ariho y'amakimbirane no hazamuka, ugasanga abana babaye bamayibobo, ni babandi bagenda basabiriza kandi urugo rwitwa ngo bari bifashije ako kantu. Jean Dodi rero ubwo tugikomeza hari ikindi nabonye, icyo ngicyo cyo rero abadamu bose bakunda kugihurira. Yewe sinavuga ngo harimo na 2% batagikora. Sinzi niba wabona benshi ikintu cyo kuba umudamu amaze kubyara, amaze kugira abana 2 3, umva ntabwo aba akita ku mugabo rwa rukundo rwose yari agufitiye, ruhita rwerekeza ku bana. Nkibaza se ubundi abana baragushatse? Washatswe n'umugabo wawe, abana zugiye kubarutisha umugabo wawe mu ruhe rwego kandi umugabo wawe ari we wagushatse? Nibyo koko, ntabwo mvuze ngo abana ngo abirengagize, ariko nanone yifata urukundo rwose arwerekeze ku bana. Hega burya natwe abagabo turafuha. Nese niwita ku bana ngiye ntunyiteho, wumva bizagenda gute? Ni n'ikibazo gikomeye ahubwo. Yewe uko mbibona, njya nkunda kubibona kenshi cyane bikanambabaza. Dutekereje cyane byadufasha kuruta kuvuga ngo ngewe ndakunda umwana gusa. Uriya mwana ajya kuvuka nuko habayeho uwo mugabo. Wibuke neza urukundo wabanje gusesekaza ku mugabo kugira ngo hazave miriya mbuto. Ese uramutse uteye igiti ugakunda urubuto kuruta uko wavumbira cya giti ngo kizaza n'izindi mbuto nyinshi. Urwa rubuto ukunze kurarukuraho ukarurya bikarangira, ariko cya giti uramutse ugifumbiye ko cyazakuzanira izindi mbuto nyinshi, urumva waba uri kugana he? Icyo nshatse kuvuga, wa mugore wireba ngo umwana niwe rukundo rwa mbere, hari urwabanje. Cya giti ni wa mugabo usabwa guhora ufumbira buri gihe, ugafumbira buri munsi, kuko uriya mugabo ntabwo yanze urubyaro rwe, nawe ararukunda. Ariko uko yarukunda kose ntabwo agomba kurukunda agusize. Ahera kuri wowe, yamara kuva kuri wowe akabona gukurikizaho umwana, kuko umwana ni umusaruro wavuye mu rukundo rwawe nawe. Wimurutisha rero rwa rukundo, wimurutisha rwa rukundo. Umwana ni mwiza cyane pe,
ariko gerageza n'ubundi nk'uko waje ukunze umugabo wawe wishaka ikintu kibitambamye gituma rwa rukundo rushira, kuko nirushira aragusiga, nagusiga rwa rugo akaruvamo, wa mwana nawe azaguta, niho byabibazo byose bizanakomokera n'ubundi. Agura urukundo ako kantu rwose. Ubwo rero ibyo bintu mbibona, urumva hari ahantu nageze nshaka kwinjira mu bibazo byabo ngo mbunge. Umugore uzi amagambo yambwiye, umva ngo ubundi ngo mwebwe abagabo ngo iyo mumaze kubyara abana ngo ntimuba mushaka ngo iki n'iki, ngo ntabwo muba mukirya ngo muhage, ngo ibiki n'ibiki, ngo niyo mpamvu mugenda ngo mukajya mu zindi ngo z'abagore ngo bakiri batoya. Ntituba tukirya ngo duhage se? Ubundi warya umwana wawe ukamucura? Turi inyamaswa se tubyara abo tutazarera? Ibyo ni ibisobanuro mwabadamu mwe bidashinga mubeshyira abagabo banyu ngo ntabwo turya ngo duhage, ngo abana ngo bararira, ngo muratubeshyera. Ahubwo nimufata urukundo nk'uko wakundaga umugabo wawe akikushaka, n'ubundi ugumye mukunde. Ibyo gufata urukundo rwose ukarwerekeza ku bana ntabwo ari byo. Mwisubireho rwose, inama tubagira ntabwo turi kubabwira nabi rwose. Mwisubireho, umenye kwita ku mwana, ariko umenye kwita no ku mugabo wawe, kugira ngo umugabo wawe yumve ko ukimwitaho. Kuko nari nakubwiye turaganira ku bintu bitanu. Hari ikintu kimwe gisigaye ntabwo twasoza tutakivuzeho, ikintu bita imiryango. Ukagira gutyo ukarongora umukobwa ukamuvana iwawe ukamuzana iwawe ukamutunga, ariko mu gihe gito ukabona famiye y'iwabo w'umugore wawe yose iri iwawe. Ibyo mu by'ukuri ntacyo binatwaye pe, mwabagore mwe ntacyo bitwaye. Ariko ikibazo uzi kugira ngo uwo muri famiye yawe azahagere biba intambara. Ibyo bintu rwose bikunda kuba ku bagore benshi. Twebwe abagabo burya nta kibazo, kuko ntabwo warongora umugore umuvanye muri famiye ngo uzange nabo bavukanye cyangwa basanzwe cyangwa se barumuna. Ntabwo ibyo twebwe abagabo urabizi ntitubikora. Ariko uzi kugira ngo uwo muvukana cyangwa se nyoko rimwe na rimwe uwitwa nyirabukwe azahagere, intambara zikarota. Abadamu gira icyo babwira kuri icyo kintu rwose. Aho ngaho ikintu navugaho, umuntu akunze no kubibona kenshi, ubundi hari ukuntu mu ngo bakunda kwikururira ibibazo. Nk'iyo ufashe iyo miryango y'iwanyu ukaza ukarundaho mu rugo, mu by'ukuri ni byiza kuza gusura urugo nta kibazo, ariko hari icyo uri guhungabanyaho. Gusura si bibi, aza ariko atahe. Kuhagira icumbi ntabwo ari biziba, kuko nuramuka uteshutse ku nshingano zawe, njyewe hari irari nzagira, kandi mu rugo wenda wanzaniye undi mukobwa. None ikindi, abadamu baragenda bakumva ko ubutunzi umugabo afite ni ubwanjye. Yamara kumva ko ari ubwanjye, akumva ko umuntu azabuhaho ari uturuka hehe? Iwabo. Natekereze ko nyiri kubizana nawe hari icyo yagafashije iwabo. Usinama nahagira aho ngaho, mugore ntago nkubwiye ngo ufate umutungo wohereza iwanyu, ahubwo mwagakoze ubwumvikane. Nimba hari n'icyo ugeneye gufasha mu rugo, kijyana n'umugabo rwose, mugabo mwiza nkunda, dore mu rugo bafite akabazo kanaka, siko dufite ubushobozi, waretse tukabafasha. Ntabwo byashoboka. Nimba umugabo avuze ati hoya mbireke, ntuhatirize biraba bibi. Tugende no kuri ya miryango izikiruha mu rugo, byange bikunde bariya bongeye depense mu rugo rwawe utegeze uteganya. Ntabwo wari wateguye ngo uyu munsi nimba nahahaga, dore viziyo turi kujyamo, ntabwo ari ukufata bose ngo baze bicari wawe utarabateguye.
dore na leta yashyizeho gahunda yo kuboneza urubyaro ntabwo bari bibeshye. Nuko bazi ko hari igihe kigera ubutunzi ukabuzi ngo iwanjye turya ibiro 5 n'ibyo. None se nuzuru wa 6 urarya iki? Uzaba ugiye kunyongerera imusaraba. Wiba ikibazo iwe mu rugo rwanjye. Nguteze ibibazo mukuru wa cyangwa murumuna wawe. Ahubwo tuma nimba hari n'igihari bagafasha iwacu ntacyo bitwaye kuko nanjye nzafajya kuri ya mfasha nzayiryo. Biza bitwaye iki? Si urugo rwacu bazaba bari gufasha. Ariko utaje kuba imbogamizi mu rugo rw'abandi. Aho hantu rwose nibyo bagomba kwisubiraho mw'abadamu mugomba kwikosora ibintu byo kuvuga ngo famille baraza baricara aho ngaho ibiki n'ibiki kandi wenda iyo umugabo yo ntabwo irahaza mugomba kwikosora mukisubiraho mukagira ngute noneho urugo rwanyu rukamera neza kabisa. Cyane cyane ko mu mategeko mashyashya leta yavuze yuko ababyeyi mwese muturukaho bose ni ababyeyi kimwe ni ba mama banyu mugomba kubafasha kimwe ntawe mu rubanuye. Dusoza rero twihuta cyane diye hari akantu nta gatoya ibintu hari ukuntu umugabo azana inkaho yagera mu rugo nkaho umudamu yamwakiye ngo agenda ngo urambike hariya n'abadamu umugabo ye niba azanye hazanye ambaraje buriya yatekereje neza ariko ese wamwakiriye ukajya kubishyiraho bigenewe bitwaye iki? Ako kantu nako ntabwo nasoza ntakavuzeho rwose. Ako kantu nako mwisubireho kuko dukunda kukabona cyane kandi ntabwo ari byiza. Nicyo naho twavuze tuvuga kuri cya kibazo cy'urukundo. Iyo utangiye kohereza umwana ngo genda wakireswa, ese umugabo wawe yashakanye n'umwana cyangwa yashakanye nawe, urumva ko umwana ari ukwiye kwakira se? Mugerageze musubire mu muco nyarwanda. Ntabwo umuco wacu ariko uteye umugore yakira umugabo nk'uko bikwiriye. Mwabwirwa benshi akumva na bene yo mw'abadamu mwe bacu bashiki bacu rwose n'umusanzu twabahaga kugira ngo turebe ko ingo uburyo ziri gusenyuka kabisa, turebe ko byagabanuka mwe namwe tworohereze n'inkiko dore abacamanza b'uyu munsi baragowe rwose. Mugerageze ibyo bintu tubabwiye ni ibintu 5 twarije turabibona tutabyihererana. Mugerageze rwose mwisubireho. Iyi mureba rero yabagezaga aho iki kiganiro ni Kayimani du nkuko natangiye mbibabwira ngewe mureba nkaba ndi umutekereza nyarwanda ariko nkaba nitwa Bosco Mulisa Kayiranga. Mukaba iki kiganiro muzagisanga kuri channel ica kuri YouTube yitwa Bosco Mulisa Kayiranga n'ubundi. Nkaba mbasabye kugikurikirana mukaduha subscribe na like na share kugira ngo tubashe gukora kuko ni mwebwe dukorera. Mudahari natwe ntitwakora. Turabakunda cyane.